rero ibihishwe ari byo by'Uwiteka ibyahishuwe nibyo Imana yaduhaye biratangaje cyane rero kuba igitabo cyitwa ahubwo ibyahishuwe mu mitwe y'abantu kigaragara nk'aho ari cyo kibihishwe ubundi igitabo cy'ibyahishuwe cyagakwiye kuba ari cyo gitabo cyoroshye cyane abantu bumva kuko ni iby'Imana yahishuye byacu kimenyetso cy'inyamaswa ubundi ni iki rukingo umunsi wo kusengeraho kudukaritango tap and go to whatever ukibaza ikimenyetso cy'inyamaswa ubundi bibiri ivuga ni ikihe kuko uyu munsi batubwira iki ejo cyahinduka cyaba kitabaye cyo bakatubwira ikindi cyahinduka abahanuzi bakaza Imana yatweretse abantu bazajya mu gufata inkingo muzarwa icyo kaba cyo gihanda cy'amanatandatu gifite n'intokesha eshatu ariyo gatandatu ya kabiri mwene magambo ni superfi ni ibintu birenze ni ukwigisha ibyo Yesu yakoze ariko bakerekana ko bidahagije iyo nyigisho cyangwa se maraya histori zivuga amateka y'Abayisraheli no ntabwo ari amateka y'Abayahudi ahubwo kuko Imana ni rurema ni iy'abantu bose byari bishatse kwerekana iki ko ikimenyetso cy'abana b'Imana ni amaraso ikimenyetso cy'inyamaswa ni imyumvire n'imikorere idahura n'umurimo Yesu yakoze ku musaraba ushaka kwiyandikisha ikimenyetso cy'inyamaswa ajya andehoro y'umusaraba ushaka kwiyandikisha ikimenyetso cy'Imana ajya Gorigota akishyi